Ikaze mu kiganiro cyacu, turacyari mu kiganiro Tembera u Rwanda na Oasis hamwe na BTN TV. Reka tukubwire ngo munyarwanda, igihe ni iki ngiki kugira ngo nawe ubashe kuba wazenguruka igihugu, ubashe kumenya ibyiza by'u Rwanda, ubashe kumenya byinshi byakuryohera. Muri kano kanya turi Ikambere. Ujya wumva bavuga ngo Ikambere. Nahangaha tugiye kureba urugo rw'umwami. Tugiye kureba ese koko inzu y'umwami yari imeze ite. Muraza kumenya amateka menshi ari hano muri Musée National cyangwa se inzu ndangamurage y'u Rwanda iherereye i Huye, aho kera bitaga Iruhande. Reka nkubwire ngo Ndimana Yankunda Jean Paul. Ikaze mu kiganiro cyacu. Nkuko murimo kugenda mubona, iyo ugeze i Huye ubona byinshi bigiye bitandukanye. Ahangaha turi muri Musée National. Reka tugende tugere Ikambere mu mazu yaho tumenye neza ese koko Ikambere hameze gute. Murabona ukuntu haryoshye. Gahunda ni Tembera u Rwanda na Oasis Tours ndetse na BTN TV. Ni ikiganiro muzari mukurikira kuri BTN buri gihe kikagusangiza ibyiza by'amateka y'u Rwanda ndetse ukabasha kumenya ni hehe wasura muri rusange. Mukanya turaganira n'umuyobozi wa Musée National ahangaha i Butare atubwire byinshi kuri ino nzu ndangamurage y'u Rwanda. Murakoze, ndabanza mbibwire nitwa Ndabaga André, nyobora iyi ngoro y'amateka y'imibereho y'Abanyarwanda iri hano i Huye. Ni ingoro yabayeho niyo yabimburiye izindi mu Rwanda, yafunguwe mu 1989, ariyo yari ingoro imwe rukumbi nka ya radiyo ya kera yitwaga rukumbi. Nyuma rero ikaba yari igamije gusigasira no kubungabunga amateka y'u Rwanda, ibimuritsemo nibivuga ku mateka imibereho y'Abanyarwanda kuva kera, ugiye mu mashami yose atandukanye, imyambarire, imivugire y'Ikinyarwanda kirimo, kumenya imisozi y'u Rwanda, imihingire uko Abanyarwanda bahingaga kera, imyambarire, ubucuzi, ubukungu bw'u Rwanda butandukanye, ndetse n'amateka y'abami uko babagaho kera. Mbese u Rwanda muri rusange, ushaka kumenya u Rwanda n'umunyarwanda wo hambere, ushaka kumenya neza u Rwanda icyo ari cyo, uza gusura iyi ngoro yacu. Iyi ngoro rero ikaba ari ingoro uyu munsi ariko yaragutse, yabaye ingoro ubu zimaze kugera mu ngoro 8, nubwo zose buri ngoro ifite umwihariko wayo. Ushaka amateka y'abami urajya mu Rukari, ushaka kumenya amateka y'ibidukikije urajya i Karongi, n'izindi ngoro zitandukanye muzi nk'abanyamakuru. Hano rero ubusanzwe ingoro yacu nk'izindi ngoro dukora ibihe byose. Itangira dufungura akazi saa 2, ndavuga abashyitsi kuza gusura, bagasoza saa 12 mu bisanzwe, uretse muri igihe cya Covid. Ubu ngubu turafunga saa 11. Tuba dufite abashyitsi nk'uko mwabonye, dufite abasore n'inkumi bakira abashyitsi bacu kugira ngo hari ikirenze byanditse anamusobanurira birenzeho. Twakira ibyiciro bitandukanye by'Abanyarwanda n'abanyamahanga, kandi mu byo kuborohereza cyane kuko Abanyarwanda twagize ikibazo tutazi uyu munsi, tunibaza nk'abanyamakuru mwanadufasha gukangurira kugira amatsiko kureba ibirenze ibyo babona imbere yabo, cyane ubukerarugendo bushingiye ku muco. Usanga batabyitabira cyane kuko tubyifuza, kuko umubare urazamuka, nibyo urazamuka, ugenda uzamuka, ariko ntabwo uzamuka ku rugero rwifuzwa. Ufashe urugero nk'ibigo bidukikije biri hafi ahangaha, ni bike bizana abana babo kuza gusura ibimuritse muri ingoro yacu. Ibi ni impamvu abaturutse mu mahanga, tubona Abanyakenya, Abagande baraza benshi bakaza gusura, ariko abana b'u Rwanda ntibasura. Kandi icyo dukeneye ni ukugira ngo abana, urubyiruko rumenye aho u Rwanda rwavuye,
kuko uko ruri uyu munsi siko rwariho kera. Mujya mwumva u Rwanda rwa Gasabo, abana ntabwo bazi imbaraga ababyeyi bacu b'abakurambere bashyizemo kugira ngo u Rwanda rube u Rwanda. Ndavuga gukunda igihugu, gukunda igihugu. Sinzi ko bazagikunda bicaye mu ntebe y'ishuri gusa batahe bagere hariya bajye kwicara muri ofisi. No kubakangurira ngo bakunda igihugu, nibakunda igihugu cyacu kizagira imbaraga, kizamuke, kigire kibe nk'ibindi byose tubona bigeze kure cyane hashoboka, kubera bijyana na nugikunda uzagikorera kandi utizigama. Ntabwo uzajya mu byo kwiba kwa kundi abantu bagereza byo twumva ku maradiyo, Perezida wa Repubulika ajya yirwa atora n'abayobozi bamwe na bamwe. Ngira ngo inkomoko nta yindi kutamenya ese ndakorera nde, ndifuza kujyana igihugu cyanjye hehe. Kuzakimenya rero nuko uzabanza kumenya abakurambere bacu bariya ba Ruganzu babayeho n'abandi tuzi bahuye igihugu u Rwanda kuki babikoze, bakundaga umunyarwanda. Kumukunda rero nuko uyu munsi bagomba kugira umuntu bagiraho icyitegererezo. Kugisura rero mu bwo koroshya, tugira abashyitsi batandukanye kuko nababwiraga, tugira abanyarwanda cyane cyane abanyarwanda tubashyiraho umwihariko kugira ngo tubakangurire kuza gusura ibyabo. Mpereye ku bakuru, umuntu mukuru w'umunyarwanda uje gusura ni amafaranga 1500 gusa. Ngira ngo agiye muri hoteli cyangwa agiye mu kabari ahantu hatandukanye, ni amacupa atarenze 3 nabwo matoya. Urumva arafasha umwanya akaza gusura, arahava yagize ubumenyi buhanitse burengeje icyo atekereza kandi akanezerwa. Harimo kunezerwa, harimo no kwiga. Urubyiruko harimo akarusho, kuko urubyiruko abakiri batoya nk'abanyeshuri bishyura amafaranga 700 gusa ku munyeshuri. Ndavuga ibyiciro byose uretse ibyiciro biri hejuru ya kaminuza, ndavuga masters kuzamuka hejuru, abo tubafata nk'abantu bakuze bo barishyura nk'abantu bakuru, ko tubaciye bake kabara gasuzuguro tuba twasuzuguye. Ubwo urubyiruko rero rwo rudafite amahirwe yo gufata ku ifaranga cyane, n'amafaranga 700 yonyine. Iyo baje ari itsinda rero, iyo baje ari itsinda ry'abanyeshuri 20 kuzamura, umwe tumarira amafaranga 500 gusa ku banyeshuri. Ndavuga abanyeshuri, iyo mvuze primaire secondaire, ndavuga kaminuza kumanuka kugera ku bana batoya. Abo bose ni amafaranga 500 gusa. Ayo n'umubyeyi ntabwo yagura pe yo umwana ngo ajye gusura misi. N'abarimu gushishikariza abana bashaka amafaranga yo gusura misi ntibayagura, ariko umwete uturuka ku babyeyi, abarimu, abarezi badatekereza ko iki kintu ari ikintu cy'ingirakamaro bagirira abana babo. Nk'uko babaha amafaranga yo gukora anniversaire, bagomba kuza gusura ibyo bintu bya ubwo bukungu bw'abanyarwanda bagize kuva kera kugeza uyu munsi. Abanyamahanga tubagezeho bo kenshi baza ari kwinezeza kandi bashaka kumenya umuco wacu, bo bari mu byiciro. Iyo dufashe abanyamahanga bari hafi yacu muri East Africa cyangwa se PG, abo bishyura amafaranga 3000 umuntu mukuru. Abato bishyura 1000. Iyo bari mu gihugu noneho abana babo bishyura nk'abana bacu, igiciro cyabo kiba kiri nk'icy'abana bacu. Iyo dufashe no mu bindi bihugu byo hakurya birenze imbibi, abo tubabara nk'abanyamahanga, ariko bari mu gihugu bishyura. Umunyamahanga mukuru yishyura amafaranga 5000. Abato babo baje abanyamahanga bishyura 3000. Twafata abo ni abakora mu gihugu baje bari mu mirimo isanzwe y'akazi, bari mu gihugu. Naho baje bari mu cyerarugendo baturutse hanze, abo bo muri iyo byiciro, abo bishyura amafaranga 6000, abana babo nabo bakishyura 3000. Ariko bari mu gihugu
dusubiye inyuma abari mu gihugu bo abana babo iyo baje bari mu itsinda ry'urubyiruko abo bishyura nk'abana babo nk'abana bari mu gihugu kugira ngo duce ko bagira ipfunwe kubera ikintu tuvanguye abariya bamukabaca abariya bakabaca. Ibyo nibyo biciro. Ibindi hari serivisi dutanga rero iyo baje bashobora kuza bagakenera itorero tugira ubugangazi, itorero ribyina rikomeza gusigasira za mbyino zacu za kera ndetse n'umudiho wa kera umuhamirizo, kuko ubu ngubu bagenda babivanga kugira ngo bajyane n'igihe. Twe rero nka urugangazi rwacu icyo rubereyeho ni ugusigasira uwo murage, ari mu mbyino ari mu muhamirizo, mbese ku buryo uvuga uti wa kera babyinaga bate, urugangazi rubikwereka. Uretse ibyo hari n'ibindi bikorwa bitandukanye. Tugira abana tubigisha no gukora ibintu iyo baje barabisaba. Dufite ishuri twigishamo umuco, ububoshyi, ububumbyi, gutaka n'ubucuzi yari hari, ariko uyu munsi turashobora kugarura iryo somo, iryo cyigisho. Abana b'abanyeshuri iyo baje aho barahatinda, baraza bakiga, bakajya bakabumba, bakacura, bakaboha uduseke, akabona akagatwara souvenir mujyana iwabo. Hari za activities zitandukanye dukora rero nko mu biruhuko cyane cyane dufasha abana, ibyo twita hands-on experience. Ni byasabwe n'abashyitsi badusura kenshi, kuko tubuza abantu iyo winjiye muri mize hari ibintu kizira gukora. Ntiwemerewe gukora ku kimuritse, ndetse ntiwemerewe kugifotora cyangwa se mu kigere. Ndavuga nk'umwambaro, impuzu, mwabonye impuzu, ushobora kwigera impuzu kuko kirazira kuyikoraho. Iyo mpuzu izabaho imyaka n'imyaka ku buryo abuzukuruza ubuvivure buzaza ugasura ibyo bimuritse. Nahita yibaza ikibazo wenda muri buze gukomeza, kubera iki bavuga ko ubundi ibimurikwa byo mu nzu ndangamurage ahanini usanga bihenze? Nk'iyo bibaye byashyirwa wenda hari nk'igihe usanga tugiye kuvuga tuti icumu ry'umwami kanaka barishyize ku isoko kugira ngo barebe wenda bazamura ubukungu bwa yamize. Kuki usanga ibi bikoresho biranga amateka bihenze cyane? Umva mu ngoro ndangamurage si ahantu, ni ahantu ubundi hihariye. N'ibiba birimo kandi ni ibintu byihariye udashobora kubona ahandi, nta kopi yayo ibaho. Niba ufite kigiye ku isoko nta handi uzakibona. Agaciro kacyo n'uwagitunze kandi nawe ubwabo afite agaciro. Mwabonye iriya nzu iri Kagondo iri muri mizi imbere, ubu ibaye ngombwa ko yenda igira ikigato ikagurishwa, ushobora gusanga ifite agaciro karuta iriya nyubako ma etaje ubona, kubera izina ryayo ubwayo riyiha agaciro. Ndetse n'ikindi kirimo hano kandi kiba gifite umwihariko n'imyaka myinshi, gifite wa mwihariko wacyo, imyaka kimaze n'icyo cyakoze, nicyo kizamura mu gaciro. Si ibigikoze, ntabwo ibigikoze bigiha agaciro, ahubwo uko cyakozwe n'uko abantu bakibona hanze. Nicyo gituma rero ibintu biba mu ngoro ndangamurage hose no ku isi biba bifite agaciro kari hejuru kurusha ibindi ushobora kubona ahandi. Ikindi nkariya muri iriya biro ryacu, ibyo tuba dufite biba biri ibintu biri bijonjoye ku buryo kubona ku isoko hanze bigoye. Kagaseke dufite, agaseke ntahandi bakabona, ni agaseke baboha, sinzi no wabitegereje usura, kaba ari agaseke kanoze baboha igihe kitari munsi y'amezi 2, kandi akicariye umunsi ku wundi. Ubu ukicarira kandi nawe niba undi muhanga twatoreje mu bahanga bagiye babaho, ari nabo bigisha urwo rubyiruko nakubwiraga mu kanya. Usanga nako gahenze, kaba gahenze cyane. Ariko kuba gahenze si uko bigakoze bihenze, ariko abakoze yagafatiye umwanya kandi n'ahandi hantu bakabona. Ibyo byo bigatuma ibiba muri ngoro ndangamurage biba bifite agaciro karenje ko utekereza hanze, ahandi hanze.
nakubwiraga rero ibikorwa bitandukanye dukorera muri ingoro zacu, nyine abana baraza, urubyiruko bakaza kwitoza, ndetse n'urugangazi rutoza urubyiruko ruri hafi ahangaha. Usanga n'amatorero menshi mu gihugu abenshi bitoreje mu rugangazi, n'abana b'urugangazi. Urugangazi icyo rukora rugenda rubyara n'irerero rubyara abana. Uzajya mu itorero ry'igihugu uzasanga mu rugangazi, uzajya mu matorero atandukanye menshi mu gihugu usangemo ari abana bavukiye mu rugangazi. Naho rero n'andi amashyirahamwe atandukanye hirya no hino mu gihugu akora ububoshyi, kenshi bamwe n'abagiye bavuka muri TTC, ni ishuri rishamikiye kuri iyi ngoro ryigisha nyine ubwo bukorikori, ubwo bugeni n'ubuhanzi bwa kera. Hano rero ni rero ritoza abantu kubika uwo muco, kuwusigasira. Ari nacyo ngarukaho mvuga urubyiruko, yenda na minisiteri ishobora kuzunga iki kiganiro igaruke isubize abana ku isoko, bamenye aho bakomoka, bamenye iwabo. Bityo ibigo by'amashuri muri gahunda zabo bashyiremo no gusura ahantu ndangamurage ndangamateka, kuko u Rwanda turi uyu munsi ruragenda rusaza kubera ibintu bitandukanye. Niyo mpamvu hari ingoro y'ibidukikije, kubera ko abantu baratura. Iyo batuye hari ahantu bagenda bavanaho, ariko niba harasuwe hakabungabungwa, abana bazabika ayo mateka, bavuga ati kera twasuye aha n'aha harameze hatya, bana banjye muzakora ibi. Bazigisha abana babo ko mutaganire na se nta icyo sekuru yasize avuze. Niyo mpamvu abana twe kubagumisha mu ishuri, ahubwo basohoke no hanze bajye gusura inzu ahantu ndangamurage na ndangamateka. Izindi serivisi zitanga abantu kubera kuhakunda cyane, nyine gukunda ahantu kubera ko izina ry'ubwaryo, n'abashaka ubukwe baraza bakabukora hano iwacu, abifotoza, akora za anniversaire, amasabukuru baraza. Ariko byaba bihenze? Ntabwo bihenze na gato. Nk'ubusitani ni 150. Kumuha ubusitani tukaba ibindi byose, ariko ashobora kwizanira amatente, akizanira intebe, tukaba ubusitani busakapura, ntabwo bihenze. Kugeze hanze birenze ibyo, ariko ubwabyo kuba yaraje gukora ibintu bye mu ahantu mu ngoro, ku ngoro ndangamurage, ubwabyo buha agaciro, buha agaciro ibirori bye, biramuzamura muri urwo rwego. Ikindi yenda navuga nuko imiryango, nababwiye ko imiryango ibikinguye igihe cyose, igihe cyose kuva saa moya, kuva isaa 2 kugeza isaa 12, kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru, kuva ku itariki ya mbere kugeza ku ya 30, kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwa 12, uretse umunsi umwe gusa niwo dufunga, itariki 7 z'ukwa 4, aho twibuka amahano yakorewe Abanyarwanda. Kubera iki nabyo kutumuco, nta munyarwanda wigeze na rimwe ahiga umunyarwanda mwene wabo. Kubera kutumuco, kwibagirwa icyo turi cyo cyazanye Abanyarwanda gukora ari amahano, ntiwabyumva. Ari mpamvu dukangurira abantu bagaruke ku isoko, yumva ko umunyarwanda ari mwene wabo, kandi bamenye ko ari mwene wabo, ntibamukimwishe, ntibamukimugiriye nabi. Kera abasokuruza bacu bahakuraga igihugu, ndetse n'izo mpugu baguye, izo mpugu baguye bagahita babagarura baba Abanyarwanda, bitewe n'uko imbibi bagiye bazagura. Aho bageze ubuturage bw'ako Munyarwanda n'ibintu bamwicaga, barwanaga uwo bahanganye gusa ku rugamba, yabamanitse no kugaruka akinjira mu ngabo, nkuko habaye integration mu gisirikare, nkuko habaye mu gisirikare, cyabaye mu gisirikare byagiye bigenda, aho bafashe bakwemera akayoboka bagafatanya kurwana n'umwanzi warwanyije wishe mwene wabo. Ibyo rero kugira ngo tugire ku isoko, twongere tuba ku Rwanda rukomeye, abana bacu, urubyiruko rwacu niruze rusubire ku isoko. Ese ni gute ibyo wumva mu mateka ushobora kubigeraho? Hari benshi bagufasha. Gahunda n'itembera u Rwanda na Oasis Tours ndetse na BTN. Ese wumva muri rusange ubuzima bwawe uko ukomeza kugenda wumva byinshi bitandukanye? Ese nuko ugenda usoma ibitabo bitandukanye, waba wari watera intambwe byibuze ukagira ahantu nyaburanga usura? Ikambere iyo uhageze ubona byinshi mu muco w'u Rwanda.
ukabona ibikingi uko byari bimeze, ibikingi by'ibwami, amazu ya kinyarwanda, ndetse ukamenya n'uko urugo cyangwa se ibyo twebwe kuri ubu ngubu twita clôture, ukamenya uko byari byubatse. Nk'uko mubibona kuri ubu, izi ni inyubako za kera, niko urugo rwa kera rwari rwubatse. Turaza kubona amazu ya kinyarwanda, ariko kuri ubu ngubu noneho yubatse asakaye kinyarwanda, ariko noneho yubakishije amatafari. Turacyakomeje kugenda tuzenguruka tubona byinshi. Iyi batubwiye ko ari Nyirantarengwa, ubwo natwe ntitugomba kuharenga. Bari batubwiye ko hariya turimo kureba hicaraga umwami, aha hakicara umugabekazi. Muri kano kanya turimo kubireba, noneho turi kuri ino nzu. Aha ni mu mbuga y'ibwami. Kuko nkomeza kugenda nkubwira, igihe ni iki kugira ngo turusheho kugenda turyoherwa n'iby'iwacu. Abanyamahanga baraza bakadutanga kuryoherwa n'iby'iwacu. Muri kano kanya ushobora kuba uri i Cyangugu, uri i Huye, uri hehe, noneho ukumva ko nawe ubwawe muri kano kanya kuva tuhakweretse wakumva ko waza ukajya nawe ugasura ibyiza nyaburanga by'u Rwanda. Tuzagutembereza mu gihugu cyacu, ugenda umenya henshi hagiye hatandukanye. Ariko se ugira ngo biranahenze? Ku munyarwanda ugomba kuryoherwa n'iby'iwacu, aho wishyura amafaranga make cyane iyo ugeze ku nzu ndangamurage. Ni byiza ko wabasha kumenya byinshi biyirimo, ndetse ukabasha no kumenya amateka yacu. Biba biteye agahinda kubona wakira umwana w'umunyarwanda uvukiye mu Rwanda, afite ababyeyi b'abanyarwanda, wajya kumutembereza muri iyi ngoro yacu ukavuga ururimi rw'amahanga ngo ntiyumve ikinyarwanda. Si ugutukana, ariko utekereza uwo mwana utazi ikinyarwanda niba mu mutwe we ari umunyarwanda. Tugaruke ku isoko, tubanze iwacu, ahandi dusubire tugiye guhaha. Tumenye ubwenge, ariko ubwenge buzamukira ku bwacu, bwuzuza ubwacu, kugira ngo tubone ko duhahirana. Hano muri nakubwiye nagarutseho mu bikorwa dukora, mu gufasha urubyiruko, abana bato, kubaka ubunyarwanda. Buri mu biruhuko baza kwitoza guhamiriza, bakaza kwitoza kubyina, bakaza kwitoza kuganira mu kinyarwanda. Muri iki gikorwa cyitwa hands on experience, bagahamiriza, bagasimbuka urukiramende, bakamasha, bakumva no kuvuga, kuko turateganya no kujya dukora amarushanwa yo kuvuga. Usanga abana bacu ujye ubareba urubyiruko dufite hagati y'imyaka 25 guhera 25 kugana hasi, bataye ikinyarwanda, ntibakimenya kuvuga ikinyarwanda. Kwibaza ni abanyarwanda bavuga i Rwanda, Ikinyarwanda ntitukizi, Icyongereza ntitukizi, nta rurimi tuzi. Icyo kinyamahanga n'icyo tukiyoberwa, ariko ni muri cyacu tukimenye. Yego. Kuko nitumenye ikinyarwanda nibwo tuzamenya icyo dushaka kubaka mu gihugu cyacu. Dufite rero icyo gihe mu biruhuko dutegura abana, tukabahamagarira kuza gukora imikino, kwidagadura, baganira mu kinyarwanda, kugira ngo nibura bumve ko ukwezi tumarana kujya kurangira hafi bose bishimiye ubunyarwanda, kandi tuba twizeye ko aho bagiye kuba intumwa z'abagenzi, bagiye kuba abarimu b'abagenzi babo. Nk'uko mukomeza kugenda musobanurirwa, iki ni ikigega. Ushobora kumva ikigega, abana b'ikigega bakumva ko ari bya bigega by'amazi. Oya, kera kubera umwuga wari uhari cyane, wari ubuhinzi, basaruraga byinshi ariko bakagira naho bahunika. Iki ni ikigega cyabaga gifite inkingi zigifasha. Izi nkingi nizo zitwa imisoto.
umuntu yashoboraga kuba yarya cyane ukarya ugahaga yanda yawe ikabyimba. Noneho mu gihe cyo kugira ngo kubera ko nta bintu byinshi byari bihari byatuma bashoboraga kuguha ngo urye ubashe guhokwa yanda, aho kugira ngo ikwice bavugaga ko umuntu bamucishije mu misoto. Kugucisha mu misoto byabagaho n'iki? Nuko bagufataga bakagupima mu misoto ingana nawe, noneho iyo misoto akaba ariyo bagukurura ukaruka bya biryo wariye, hanyuma ugahokwa. Aho kugira ngo wicwe n'ibiryo bakagufasha biciye muri misoto y'ibi bigega, kuko n'ubundi ibyo babaga wariye byabaga ari byo bahunitse muri ibi bigega. Ibi bigega rero kuri ubu ngubu bigereranye na stoke uba ufite iwawe mu rugo, ariko kera habagaho guhinga bagasarura bakeza bagahunika. Ari byo kuri ubu ngubu tuvuga ngo dusagurira amasoko ariko tukajyana n'ibyo duhunika iwacu. Kera rero ibyakorwaga cyangwa se umusaruro waba gusigaye bawushyiraga mu bigega bikazasanga indi myaka mu gihe izaba yeze. Nimba ufite umwana ni ngombwa ko umufate umutembereze amenye amateka y'u Rwanda, umutembereze amenye byinshi. Ese umwana nakubaza ngo ikigega ni iki, uzamwereka cya kindi cya plastike kiri aho ngaho iwawe mu rugo? Oya, mutembereze abashe kumenya gahunda nyinshi cyangwa se abashe kumenya amateka menshi igihugu cyacu kigiye gifite. Dufite amateka menshi mu Rwanda. Nicyo gihe tugiye kuzajya tukugezayo. Umwana nakubwira ati papa hari ahantu nabonye kuri BTN, uzahanjyana ryari? Wumve ko nawe ugomba kumufata ukamutwara. Itike yaroroshye, kwinjiramo biroroshye ku Banyarwanda, aho wishyura 1500 gusa. Abanyeshuri bakaba bakwishyura amafaranga 700. Ubwo se amafaranga ni menshi. Igomwe utembereze umuryango, igomwe utembereze inshuti n'abavandimwe bagusuye. Urubyiruko dukunda gutegura amatrip cyangwa se tugategura ingendo shuri zigiye zitandukanye. Biranashoboka ko ushobora kuba urubyiruko uri mu myaka 20-21 ariko ukaba utaruzi ikigega. Niyo mpamvu Oasis Tour na BTN TV bakuzaniye gahunda ya Tembera u Rwanda. Tugiye kuzajya dutembera u Rwanda mu bice bitandukanye. Nimba turimo kugenda twiga byinshi mu mateka, tukaba turimo kugenda tubona byinshi utaruzi. Reka nkubwire ngo muri Musée National ya Butare i Huye harimo amateka yose y'u Rwanda, kugezaho bakwereka umugogo w'umwami wo mu myaka 1800. Ese koko urumva u Rwanda rutibitseho amateka menshi? U Rwanda rufite amateka menshi, tuyiga mu ishuri, ariko nicyo gihe noneho ngo tugere kuri tere tubashe kumenya amateka y'u Rwanda rwacu, tugere ku gicumbi cy'umuco tubashe gusobanukirwa byinshi. Reka nkubwire ngo tukwereka bike nawe tukagutera amatsiko yo kuzahasura. Birashoboka ko ushobora kuvuga uti ntabwo nakwijyanayo. Ikusanye n'inshuti n'abavandimwe ubabwira uti muzaze tujye gusura ahantu runaka, muze tujye gusura Karongi, muze tujye gusura Huye, muze tujye gusura Umutara, tujye kwa Rudahigwa. Imimuri hariyo amazu y'umwami Rudahigwa. Urumva ko rero dufite ibyiza byinshi mu Rwanda dushobora kugenda dusura kandi tukagenda twigiramo amateka agiye atandukanye. Uzajya ukurikira ikiganiro cyacu kuri BTN TV, aho uzajya nawe ubwawe ushobora kuvuga uti aha hantu mwatugereye kubera iki mutategura ngo tujye kuhasura. Arega burya mwaba 2 mwaba 3 Oasis irahari ngo batware. Icy'ingenzi nuko tubasha kugira uruhare mu kwigisha amateka y'u Rwanda ndetse no gusura ibyiza nyaburanga bitatse igihugu cyacu. Reka nkubwire kandi ko muri iki kiganiro dufite intego yuko tuzagenda tureba ibikorwa cyangwa se site touristique, ahantu abakerarugendo bashobora gusura, yewe yaba hazwi ndetse n'ahadakunda gusurwa cyane. Ariko tugiye kuzajya tuhabasurira, mubashe kumenya amateka yaho, mubashe kumenya ese ni impajya niki nshobora kubonayo. Ndakurarika ngo komeza bane natwe mu kiganiro. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Ndimana Yunda Jean Paul, iyi ni BTN TV. Ikiganiro mu gitegurirwa na Oasis Tour kufatanya na BTN TV. Bye bye, ciao ciao.